Bamwe mu bafite amabagiro yemewe kandi akora kinyamwuga batunga urutoki inzego z'ibanze gukingira ikibaba abakibaga mu buryo bwa magendu kuko bisiga icyasha uruhu rukomoka mu Rwanda kandi rusanzwe ruzwiho ubwiza ku ruhando mpuzamahanga. Dr Joseph Ndagijimana afite ibagiro mu karere ka Rulindo naho Gatete Pascal akaba arifite mu karere ka Ngoma. Magendu yari kiriho kuko ukuri umudugudu yarayiri inyuma uwakagari yarayihisha inyuma ariko cyane cyane wayihaga umugisha ni veterineri w'umurenge wegereye amatungo kandi yashinzwe mu murenge kandi bagira bikaba riri mu murenge kagira ingaruka mbi cyane kuri quality y'uruhu kuko rwa ruhu rwabagishijwe imbugita rutandukanye n'urubagishwa imashini ishishimura aho kugira ngo aze kugana ibagiro arayihererana akayibagira hepfo icyo gihe ubuyobozi bwo bwibanze bwa tuba hafi bukajya bubafata bukabashishikariza kuza kwibagira. Uretse iki cyuho kigaragara mu gutunganya uruhu mu rwego rw'ibanze abakusanya impu abazohereza hanze n'abafite inganda ziciriritse zizitunganya uburyo burangiye bo batakambira leta ngo ibafashe kwagura isoko rikarenga imbibi z'akarere k'ibiyaga bigari. Ibi ngo byafasha uruhu rukomoka mu Rwanda kwisubiza agaciro rwahoranye kandi n'inyungu ikaba nyinshi kubakora mu ruhererekane rw'impu n'ibizikomokaho kanamugerekana izo yohereza impu hanze mu gihe mugenzi we Jean Didier ntirandekura akusanya impu naho bihibindi Albert akaba afite uruganda ruciriritse. Abakiriya turabafite hanze jyewe ubikubwira kano kanya mu mezi nk'atanu nabonye komande ya kontineri ijana zijya mu Misiri ariko byananiye kuzitwara yo kubera ko bitemewe. Ayo yari amafaranga menshi aza akajya muri Central Bank leta igakuraho imisoro yayo ubona guriye n'umuturage n'uhasi y'amafaranga akamugeraho naho izijyanye n'izo twasaba leta kudufasha gukuraho ni uburyo bw'amasoko isoko rihari ry'impu zidakoze ntago rirenga muri East Africa niko ibwiriza rivuga ariko tuba twasaba leta ko yadufasha kugira ngo isoko ryaguke rije hanze mu bihe byashize iryo bwiriza ritarajyaho twari dufite amasoko n'abakiriya batukaga muri Aziya ndetse n'abaturukaga muri Itali bazaga kugura impu inahangaha. Ni leta yonyine ishobora kugira ikibikoraho kugira ngo izo nganda yabize isanzweho zigere ku rwego rukenewe ndetse n'izindi zibe zashingwa. Ihuriro ry'abashoye imari mu ruhererekane rw'impu n'ibizikomokaho Kigalileathercluster byahurije hamwe aba bashoramari kugira ngo basuzumire hamwe amavugurura akenewe mu kongerera agaciro uruhu rukomoka mu Rwanda. Mukashyaka Germaine ni umunyamabanga w'iryo huriro. Tukungurana ibitekerezo uburyo noneho ubucuruzi bwakorwa ku buryo burambye muri urwo ruhererekane abanyarwanda tukabibonamo inyungu ndetse n'igihugu kikongera kikinjiza amadovize kuko ubu ngubu isoko ntabwo rimeze neza. Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda yo ivuga ko igisubizo kukongera gusubiza agaciro kuri uru rukomoka mu Rwanda ari ugushyiraho uruganda ruzitunganya mu buryo burangiye. Minisitiri muri iyo minisiteri Dr Ngabitsinze Jean Chrysostome aherutse gutangaza ko urwo ruganda ruri hafi kubakwa. Mu Bugesera rero twamaze kubona ahazajya iyo park none abantu bakajya batunganya impu neza ku buryo n'abantu ushaka kujya mu kuzikora gusa atagiye mu gutunganya impu agira ahantu aza akagura uruhu rwiza. Ni ibintu biri muri gahunda ariko birasaba n'ingengo y'imari ariko ubufatanye nabo dukorana ayo mafaranga nayo azaboneka kuko duhamya ko umwaka utaha tuzatangira kuwatunganya. Kugeza ubu uruhu rukomoka mu Rwanda rutaratunganywa rufite agaciro kari hagati y'amafaranga ibiceri 200 na 300 y'u Rwanda imbere mu gihugu nyamara kurugura hanze rwatunganijwe rukaba rugura ari hafi ku 200 y'u Rwanda. Tito Dusabirema, Flash TV.